Nazareti, Mana ya Abrahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Isirayeli, Data wa twese uri mu ijuru, tukuzamuriye icyubahiro, tugushyize hejuru kuri uyu munsi, turavuga kugira neza kwawe, turavuga gukomera kwawe, imbabazi zawe n'urukundo rwawe bihebuje. Oh, haleluya, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ni wowe Data wa twese wabambye ijuru, uribambisha intoki zawe, ushyiraho imfatiro z'isi, ni wowe uzi naho izo mfatiro ziba. Ibyo byose ubigira kubw'urukundo wakunze abana bawe, kubw'urukundo wadukunze bitangaje. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe nirishimwe kandi ryubahwe. Uyu mwanya wa none Mwuka Wera ngwinubane natwe, uvugane natwe, ukorane natwe. Yo Mana Data wo mu ijuru, ahabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka wuzuze gusanwa k'ubwoko bwawe. Rabasatere kostaya, uzuza gusanwa k'ubwoko bwawe. Ramasonderere vestayi Mesiya, ni wowe watangiye umurimo kandi ni wowe uje kuwusoza. Izina ryawe nirishimwe, izina ryawe niryubahwe. Reka icyubahiro cyawe kigaragara, icyubahiro cyawe kigaragaze muri byose. Aho buri wese amusange, aho buri wese arabona ukuboko kwawe kwiza, aho buri wese aruvugane nawe, aho buri wese ari Mwami Imana umusubiza muri sisiteme yawe. Data wera, yongera abe mu ishimwe ryawe, yongera abe mu bushake bwawe, yongera abone ukuboko kwawe gukomeye. Urakoze, tuguhaye icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Haleluya. Imana yacu ishimwe kandi ikomeze gushyirwa hejuru, ikomeze guhabwa icyubahiro niyo kwizerwa. Ni ukuri, reke tunezererwe Imana mbasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Imana ikomeze ikwishimire. Haleluya. Icyo nicyo nakwifuriza kuri uyu munsi, ngo Uwiteka Imana akwishimire kuri uyu munsi wa none, kuri uyu munsi udasanzwe, kuri uyu munsi w'umugisha, kuri uyu munsi Imana igiye kuzuza icyo yatangiye muri iyi minsi 30. Uyu munsi ikaba igiye gushyiraho kashe, maze iminsi 30 yose yinjira mu buzima bwawe, yinjira mu mwuka wawe, yinjira mu marangamutima yawe, yinjira mu ntekerezo zawe, yinjira mu bushake bwawe, yinjira mu mirimo y'amaboko yawe, yinjira mu mubiri wawe ubwawo hose, igenda isana. None uyu munsi ije kuzuza ibyo yatangiye, ije kukubwira ngo ndi Uwiteka, ndi mu ruhande rwawe kandi ndi kumwe nawe. Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Rero reka nkubwire ngo uyu ni umunsi udasanzwe ku buzima bwawe. Nawe niba ufite uwukwegereye, umubwire ngo uyu ni umunsi udasanzwe ku buzima bwawe. Kandi niba nta n'uwukwegereye, wowe ubwawe ubashe kwibwira ngo ndabizi neza uyu ari umunsi udasanzwe ku buzima bwanjye. Uyu ni umunsi udasanzwe rero. Uyu ni umunsi uri kuri rendezvous n'Imana kugira ngo Imana isohoze icyo yagambiriye. Tumaze igihe turiho turareba ibimenyetso byo gusanwa, ibimenyetso bigaragaza ko umuntu Imana yamwitayeho ikamufatira igihe ikamusana. Imana yacu ni Imana itanezezwa nk'uko twabibonye, itanezezwa n'uko duheranwa n'ibyaha, n'uko duheranwa n'agahinda, n'uko duheranwa n'ibibazo. Oya, buriya hari ibyo Imana yemera ko bitugeraho, hari ibyo Imana yemera ko bitubaho, kubera ko akenshi tuba twatanye, akenshi tuba twavuye mu migambi yayo, akenshi tuba twigumiye tukigomeka. Ariko nubwo biba bimeze gutyo, Imana yo ibikomeza kutwingingira kuyigarukira. Imana ibikomeza kutwingingira kugira ngo tubashe kugaruka hafi yayo, tubashe kugaruka mu mugambi wayo. Nkuko ntazahwema kubivuga, urukundo Imana igukunda ruruta kure, n'umugambi Imana igufitiye biruta kure cyane intege nke zawe n'ibyo wibwira. Imana urukundo rwayo nta limite rugira.
Imana urukundo rwayo rurarambuye. Haleluya. Kandi ntabwo urukundo rw'Imana n'umugambi w'Imana ku buzima bwawe byabasha guhagarikwa n'intege zawe. Nibyo koko ubasha kugwa mu ntege nke, ariko icyo Imana ihora itwingingira ni ukutwinginga ivuga iti garuka mu bikari bya so, garuka, hindukira, ihane, nguhindukire, ungarukire, nanjye ndakubera Imana. Imana yacu rero ihabwa icyubahiro, ihora itugirira neza, ihora itwitayeho. Ni ukuri ndahamya neza ko uku kwezi ko gusanwa kutagusize uko wari uri, kutagusize muri bya bibazo, kutagusize muri kwa kwicira urubanza, kutagusize muri kwa kumva ufitanye ikibazo n'Imana, ahubwo umutima wawe wahugukiye kongera kuba wumva unezerewe, ufite amahoro yose. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Ubushize twabonye ibimenyetso bibiri. Twabonye ko mu gihe wasanwe, mu gihe ukuboko kw'Imana gusana kwakubayeho, twabonye ko habaho umugisha wo kuhindurirwa icyerekezo, ugahabwa icyerekezo gishya, ugahabwa amayerekwa mashya. Ibyo twarabibonye. Ni ukuri ni iby'igiciro gikomeye, kuko hari ahantu hatsikamirirwa iyo wahuye n'ibibazo, byaba kuba mu byaha cyangwa ibibazo wavukiyemo, ibibazo wakuriyemo, byo kugenda uhura n'ibintu byinshi bitsikamira ubuzima bwawe, n'ibintu byinshi bituma amarangamutima yawe akomereka, umubiri wawe ugakomereka, umutima wawe ugakomereka, intekerezo zawe zigakomereka. Hari ahantu bihita bifungira, bigahagararira aho ngaho, ukabaho ubuzima ubona butagira icyerekezo, kandi nta kutagize. Wagerageje gutekereza, wagerageje kwibwira, wagerageje gusenga, wagerageje ibintu ibyo ari byo byose, ariko ibintu bikagira ahantu bifungira, nawe utabasha kuba wasobanukirwa ngo ni ibiki. Ugatanga amaturo yose nk'uko ijambo ry'Imana riyatubwira, ariko still ubuzima bwawe bugakomeza bukirukinga, bugakomeza bukabohera ahantu hamwe, inyatsi igakomeza kukugendaho, igisuzuguro kikakomeza kukubaho, isoni zigakomeza kuba ku buzima bwawe, ukakora nk'abandi, ntusarure nk'abandi, ugashyiramo n'imbaraga nyinshi ndetse kurusha benshi, ariko ntubashe gusarura nk'abandi. Ntumenye uko byagenze, ariko hari ahantu amayerekwa yawe aba yarafungiye, ndetse muri uko gufungana bikagutera no guhindukira, ugasanga ubuzima bwawe bwuzuyemo, bwabaye nk'inzitane, ugahora wibaza, ugahora witekerezaho, ukibaza, ugashyiraho impamvu, ese naba ndimo naravumwe, ese naba ndi mu byaha bitajya bishira, ese ko Imana ari Imana ibabarira, yewe kubera iki Imana itangiraho ngo imbabarira? Ariko ndakubwiriza ukuri mwene data, Imana yacu ni Imana y'imbabazi. Imana yacu ni Imana kubaho kwawe itakugiyeho inama n'umuntu uwo ari we wese, yabikoze kubera ko yabishimye, ibikora kubera ko yari igufiteho umugambi, ibikora kubera ko ibigambiriye kandi izi impamvu yabyo. Rero ntabwo gushukwa kw'iyi si cyangwa kuvangirwa kw'igihe runaka kwatuma Imana igukuraho amaboko. Waramenye Kristo, haleluya, ufite umuvugizi yicaye iburyo bwa Data, ufite ukwingingira amasaha 24 kuri 24, azi igiciro yatanze kugira ngo uyu munsi ube witwa umwana w'Imana. Ibyo byose ntabwo byabaye imfabusa, nta nubwo uwo murimo Imana yawirengagiza, ahubwo nuko haba harabayeho gukomereka ku buzima bwawe butandukanye. Hari mwene data yavuze ngo birababaza kubaho warakomeretse, ufite amarangamutima yakomeretse kandi utabizi. Ni ukuri gukomereka umuntu aba yumva ahagaze, uba wumva uriho nk'abandi, uba wumva ugerageza. Akenshi hari igihe twisanga twarakomeretse ntitubimenye, ariko bikamenywa n'abo muri kumwe, kubera ko babimenyeshwa n'amagambo uvuga. Buriya amagambo y'umuntu yakomeretse aragaragara, usanga ari amagambo ahora ari negatifu, ahora nta
ibintu biri pozitifu biba bikeya mu buzima bwe, ahubwo amagambo menshi ahora ari negatifu, ahora avuga ibintu byo guca intege, akica intege agaca n'abandi intege. Igihe cyose imbere ye abona ibintu ari umwijima, kandi aho n'abandi babona umucyo we akabona ko nta kigenda, akabona ko bitazashoboka, nk'uko mwene data yabishimiye avuga ngo muri we hahoragamo ntibishoboka, kugira ngo haboneke birashoboka byafashe igihe kirekire. Ndashimira Imana kubwe, kuko igihe haje ngo birashoboka muri we, nicyo gihe Imana yari imaze gutangira gukora umurimo wo kumusana, kandi mpamya neza ko gusanwa kwe no gusanwa kwacu bigiye kuzurira mu mbabazi z'Uwiteka Imana. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Ndashimira Imana ko muri uku kwezi Imana yaguhinduriye icyerekezo mu izina rya Yesu, kandi kitagiye kuba mu nyandiko gusa aho wanditse, ahubwo icyerekezo Imana iguhaye kigiye kwiyandika mu mutima wawe. Ugiye kumenya ko Imana yaguhinduriye icyerekezo, igushize mu rindi yerekwa rishya. Si rishya ku Mana, rigiye kuba rishya kuri wowe, ariko ku Mana ho ntabwo ari rishya, kuko Imana yo yari izi igihe uzinjirira mu bihe nk'ibi Imana ikwinjirijemo. Nibyo koko ubuzima mu birebeka by'amaso ubona ko ubuzima bukomeye, ubona ko ubuzima bugoye, ubona ko bigoranye mu isi nk'uko tubirebesha amaso, ariko ndakubwiza ukuri ngo birakomeye kuba atazi Imana, ariko bigiye koroha kuri wowe wamenye Imana. Bigiye koroha kuko Imana igiye gushyiraho itandukaniro hagati y'abayizi n'abatayizi. Twibuke ijambo twahereyeho riri muri Yoweri 2:25, aho Imana ivuga ngo ngiye kubashumbusha imyaka inzige zariye. Haleluya. Ngo kandi ku murongo wa 26 ngo ntabwo muzongera gukorwa n'isoni ukundi. Imana yacu ihabwa icyubahiro, kuko niba ari ibintu bibi byajyaga bigaragaza gusenywa n'isoni ubana nazo, ariko Imana iravugana nawe uyu mwanya ngo ngukuyeho isoni zo mu buto bwawe. Impamvu Imana yavugaga ngo isoni zo mu buto bwawe ni uko tudakomeretse muri iyi myaka y'ubukure, twatangiye gukomereka guhera kera, ariko Imana ikaba ihagurukiye kubirangiza byose, ikabigukuyeho isoni zo mu buto bwawe. Reka nkubwire icyo waba warakoze cyose mu buto bwawe, Imana irakubwira ngo ibya kera ntibizongere kwibukwa ukundi. Ujye uhora ushyira imbere yawe ko muri Kristo Yesu tuba ibyaremwe bishya. Niko byanditse mu ijuru, niko byanditse imbere y'Imana, nta cyabihindura. Haleluya. Nta n'icyabikuraho. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Muri Kristo Yesu uri icyaremwe gishya, ngo nubwo watakara ngo asiga 99 akaza kugushaka. Imana yacu ishimwe ko muri uku kwezi yazanywe no kudushaka, none tukaba twasubiye mu rugo rwa Data. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Rero ngo iguhe icyerekezo gishya, iguha amayerekwa mashya, ikaguha icyerekezo gishya. Haleluya. Ngo yamara kuguha icyerekezo gishya, ukabona amahirwe atangiye kugenda yigerekeranyaho. Ndavugana nawe wabonaga ibyawe bifunze. Haleluya. Wabonaga bifungafunganye, kandi hari imihigo myinshi yari iri ku buzima bwawe, yuko ntaho uzagera, yuko ntacyo uzageraho. Wajya kubona utera intambwe 10 ugasubira inyuma 20 n'izo utari wateye imbere zigasubirayo inyuma, ariko Uwiteka arakubwira ngo enough is enough. Birarangiye. Imana iragusanye. Ibyo bya kera bisohowemo, uvuyemo. Bya bindi byari byarashyizeho imbago Imana izikuyeho. Imana ikuremeye amahirwe mashya, kandi ugiye kuyabona azi imbere yawe. Ndavugana nawe nyobowe n'umwuka w'Imana, n'imbabazi z'Imana, n'ubuntu bw'Imana ku buzima bwawe. Ugiye kubona impinduka mu buzima bwawe. Ugiye kubona ba bandi bari barihaye kukwibagirwa
mwongera kukwibuka, ugiye kwihitiramo, haleluya, ugiye kwihitiramo, bitari kuko wakiranutse, ahubwo kubw'imbabazi z'Imana n'igihe cy'Imana gisohoreye ku buzima bwawe. Reka noneho tujye ku cya gatatu. Twari twabonye ko hagiye kubaho amahirwe mashya, Imana ihabwa icyubahiro. Tugiye kujya ku cya gatatu, ko Imana igiye kukuzamurira kwizera. Imana igiye kukuzamurira kwizera, haleluya. Iyo watsikamiwe, iyo washenywe, ugerageza kwizera ukakubura, ugerageza gushakisha, abandi bakavuga ko bizeye, ariko wowe ukizera ko wakira umutwe, ariko ntumenye ko wakira na bya bindi bimaze igihe bigutsikamiye. Ariko ndashaka kukubwira ngo kubera ko byose bishobokera bizera, niyo mpamvu muri iki gihe umaze gusanwa, Imana igiye kuzamura kwizera kwawe ku rugero utigeze gutekereza ko wageraho. Haleluya. Kwizera mwene data ni urufunguzo, ni master key, ni urufunguzo rukingura imiryango yose. Niyo mpamvu wamaze gusanwa utazamuriwe kwizera, ntabwo amaso yawe y'umubiri yabasha gusingira ibyo Imana igiye gukora ku buzima bwawe. Ariko kubera ko uzamuriwe kwizera, niyo mpamvu Imana ugiye kuyibona muri angles, mu mfuruka zose zitandukanye utigeze utekereza. Dusome ijambo ry'Imana muri Yakobo igice cya mbere ku murongo wa 3. Yakobo igice cya mbere ku murongo wa 3 haravuga ngo mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana. Amena. Mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana. Warageragejwe, wararize, wararushye, waragowe, haleluya, ariko warihanganye. Niyo mpamvu uyu munsi ukibyuka uvuga ngo Yesu ashimwe. Niyo mpamvu uyu munsi ukivuga ngo nubwo bimeze bityo, nubwo byabaye bityo, nubwo nasuzuguwe, nubwo nakozwe n'isoni, ariko ndacyafite Imana. Ni ukuvuga ngo habayeho kwihangana. Muri uko kwihangana rero niwe Imana igiye guhera izamura kwizera kwawe, izamura, haleluya, ubone kugira neza kw'Imana. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Nubwo waba warabaye nyirabayazana muri icyo kibazo cyawe, nubwo waba warabaye nyirabayazana mu gusenyuka kwawe, ntabwo nzi icyatumye habaho gusenyuka ku buzima bwawe. Ahari ni abandi, ahari ni environment umutuyemo, ahari ni wowe wabyiteye, ahari ni ibyuho byari biri ku buzima bwawe byagiye byinjirirwamo n'abagome, byinjirirwamo n'imyuka itari ikwiriye kuba muri wowe, bituma usenyuka. Ariko Imana iravuga ngo nubwo wasenyutse, warangarukiye, nanjye ndakugarukira. Niyo mpamvu uyu munsi nkwita umwana wanjye, nawe ukaba ugiye kunyita Imana yawe, kubera ko warageragejwe ariko byaguhesheje kwihangana. Icyo nicyo gituma Imana yawe igiye kuzamura kwizera kwawe, kuko wabashije gutsinda ibikugerageza, kuko wabashije kubinyuramo, ariko ntuve ku Mana. Nubwo waba warahuye n'ikibazo ukagwa mu byaha, ariko ntiwavuye ku Mana. Hari benshi bagwa mu byaha bakagendera kimwe, ariko wowe wagize imbaraga zo kwihana, wowe wagize imbaraga zo kumenya ko nta bundi buhungiro ufite kereka Imana yawe. Niyo mpamvu Imana ikubwira ngo sinzagusiga kandi sinzaguhana, ndi Imana yawe, nzabana nawe, haba mu mazi ntazagutembana, haba n'umuriro ntuzagutwika, kuko ndi kumwe nawe. Haleluya. Iyo niyo mpembo y'abizera Imana. Icyo nicyo gihembo cy'uwizeye, icyo nicyo gihembo cy'uwemeye kugeragezwa ntabivemo. Hari benshi muri iki gihe babivuyemo, hari benshi barambitse, ariko wowe wakomeje kwihambira ku Mana yawe, uko kugeragezwa kwaguhesheje kwihangana. Niyo mpamvu Imana nayo ije kugusukamo kwa kwizera, kutari ukwizera ugomba kubanza kukurura, ahubwo igusutsemo kwizera kw'impano. Haleluya. Wakire kwizera kw'impano
impano mu izina rya Yesu. Buriya hari ukwizera gusanzwe kubera ko wakiriye Kristo Yesu, wizeye Yesu bikaguhesha kwizera. Kwa kwizera kw'abantu bose hari no kwizera kw'impano. Ndashaka kukubwira ngo uyu munsi, kugira ngo utongera kugwa mu mbaraga zo gusenyuka, kugira ngo ubashe kurebesha amaso yawe imirimo Imana igiye gukora ku buzima bwawe, icyerekezo Imana igiye kuguha, amahirwe Imana ishyize imbere y'ubuzima bwawe, Imana iguhaye kwizera. Ntabwo uzongera kuba mekanike, ahubwo ugiye kuba otomatike. Bigiye kwizana aho abandi babona ngo biracitse, ugiye kuhabona ngo biratangiye. Umunezero uratangiye, ibishoboka biratangiye, ibikomeye biratangiye, kubera ko mfite Uwiteka Imana Nyiringabo akaba ari mu ruhande rwanjye. Ntiwajya kubona uruhande rw'Imana, wabonaga Imana mu gihe hari akantu gato yukorewe, ariko haba habayeho ikibazo gikomeye ntubashe guhagarara mu Mana yawe, ukanyeganyega, ukumva Imana yagusize, ukumva Imana yagutaye. Ariko ubu ntawe uzongera kubikubwira, ntawe uzongera kukubwiriza ko Imana iri mu ruhande rwawe. Ugiye kujya uyumva wicara usenga, ukumva presence y'Imana, urukundo rw'Imana rubaye rwinshi muri wowe. Ibyo nta kindi kibizana, bizanwa no kwizera mwene data. Ntabwo bizanwa nuko umuntu yakiranutse cyane, oya, ahubwo bizanwa nuko wizeye, kuko ijambo ryose uvuga rihwana no kwizera. Ijambo ryose usenze urisenga wizeye, urisenga uzi ko Imana iri mu ruhande rwawe, maze byose bigahwanirizwa hamwe. Kubona imbabazi Imana ibikugiriye, kubona ubuntu Imana ibikugiriye, kubona ineza Imana ibikugiriye. Icya kane Imana kigiye kukubera ikimenyetso kandi Imana ikoze ku buzima bwawe, ugiye kurebesha amaso yawe, ntawe uzabikongorera. Nta n'umuhanuzi ukeneye muri iki gihe kugira ngo akwereke ko ubuntu bw'Imana bwakumenetseho ari bwinshi cyane. Favor y'Imana igiye kuba nyinshi ku buzima bwawe. Haleluya. Mbareka mbabwire, mu bintu nabonye munsi y'iyi si y'abazima, mu myaka maze muri iyi si, nasanze favor y'Imana, ubuntu bw'Imana ari impano itangaje kuruta na miliyoni za miliyoni. Wari uzi ko umuntu ariho favor y'Imana, ariho ubuntu bw'Imana? Haleluya. Ashobora kuvuga amagambo nk'ayo wavuze, ariko aye akumvikana cyane, wowe ntihagire n'ukumva, kandi wabonaga abantu bariho baragukurikira. Wari uzi ko umuntu ufite favor y'Imana agera ahantu bakamubona ari igitangaza ataranageze no mu ishuri? Wari uzi ko favor y'Imana igucisha aho abandi badashobora guca, ikwicaza ku ntebe abandi badashobora kwicaraho, abantu bagasigara bibaza bati uriya yageze hariya ate? Haleluya. Rero iyo Imana imaze kugusana bigendana na favor yawe. Reka nkubwire, ab'iyi si ntabwo babasha kubyemera, ariko umugabo yitwa Yosefu agarutse yabibabwira neza. Ntabwo yari qualified, ntabwo yari akwiriye kuba premier ministre w'igihugu cyanganaga kuriya nka Egiputa, ariko kubera igihe cy'Imana na favor y'Imana yarije ku buzima bwe, Yosefu byarakunze, byarashobotse. Reka dusome Zaburi ya 5 ku murongo wa 12. Zaburi igice cya 5 ku murongo wa 12 haravuga ngo, kuko uzaha umukiranutsi umugisha, Uwiteka uzamugotesha urukundo rwawe nk'ingabo. Haleluya. Umukiranutsi wawe, erega iyo umaze gusana uhinduka umukiranutsi, uhinduka umukiranutsi w'Imana. Kuko buriya hari ibintu tugwamo ugasanga uguye mu byaha atari uko mu by'ukuri uri umunyabyaha, ahubwo ukabigwamo kubera ko iyo usenyutse haba ibyuho byinshi mu buzima bwawe. Aho imyuka igushuka ica haba ari henshi, haba hamenaguritse ari henshi, ukisanga icyo watekereje gukora si icyo ukoze, ahubwo habayeho kuyoborwa na kwa gusenyuka, na bya byuho biri mu buzima bwawe, na kwa kubona ibibi gusa, bigatuma ukora ibyo utakagombye gukora, bigatuma ukora ibyo utagambiriye gukora. Ariko ubu noneho Imana ishimwe, kuko Imana
yagusanye. Haleluya. Niyo mpamvu rero bya bindi byose byari byarafungafunganye ahantu runaka, ubu noneho bigiye gufunguka. Ubu noneho ya faveri y'Imana ugiye kuyibona, ugiye kubona abakomeye baguhagurukira, ugiye kubona abakomeye bagucira bugufi. Si ukubera ko wahindutse, si ukubera ko wakize. Dore ko twibwira yuko kugira amafaranga ari byo bidushyira ahantu hakomeye, ariko reka nkubwire, umunsi umwe umugabo yitwa Yozefu atitaye ku byo yanyuzemo byose, atitaye ku kugeragezwa yanyuzemo, atitaye ku kagambane yahuye nako gakurikirana. Reka nkubwire nawe, sinzi ibyo wanyuzemo byaba byari byarakubise ubuzima bwawe, ariko ndashaka kukubwira ngo faveri y'Imana ije ku buzima bwawe. Ntabwo uzongera kwibuka biriya byose, nta nubwo amateka yawe azongera kwibukirana mu bantu. Bya bindi bajyaga bakurebera mu gutsindwa kwawe, ubu ntabwo ariho bazongera kukurebera, ahubwo bagiye kukurebera ko uri umutsinzi no kurushaho. Haleluya. Reka nkubwire mwene data, uyu ni umwaka ugiye kugendera mu mbaraga z'Imana, ni umwaka kubw'imbaraga z'Imana, kubwo gukora kw'Imana gukomeye ku buzima bwawe. Ugiye kubona faveri y'Imana, wagira impano zitagira uko zingana, ariko nutagira faveri y'Imana ku buzima bwawe, uzaririmba bumva ari ibikatsi, uzabwiriza bumve bidakora, uzasenga bumve wagira ngo uriho urabamena amatwi, ariko kubera ko faveri y'Imana ije ku buzima bwawe, haleluya, hari ibintu bigiye guhinduka, hari ibintu bigiye kwikora, hari igikundiro kikujeho, hari igikundiro kije ku magambo yawe, hari igikundiro kije ku mikorere yawe, hari igikundiro kibaye ku mivugire yawe, hari igikundiro mwene data, aho abantu bazajya bakwegera bakifuza kumva amagambo ava muri wowe, aho abantu bagiye kuza kugushakaho ubwenge. Haleluya. Buriya umugabo yitwa Salomo ayisabira ubwenge. Ndashima Imana ko Imana ibonye inyota afite, Imana yamuhaye n'igikundiro. Erega buriya ntutekereze ko ari we wari igitangaza cyane, ahubwo igikundiro cy'Imana, feva y'Imana yari imuriho. Iyo niyo yahinduye amateka ya Salomo. Wibuke ko Salomo yari umwana wa Betisheba, umwana w'umugore yaje mu buryo budasobanutse. Umugore yateje Dawidi ibibazo byinshi, amuteza guhura n'ibihano by'Imana bikomeye. Byari ibintu bigoye kuri Salomo, yari yarasuzuguritse, yari yarakomeretse bikomeye, yari yarakomerekeye mu mateka ya nyina, nawe yari yarakomeretse mu buryo budasanzwe. Ariko Imana irangije, Salomo agize imbaraga zo kwisabira ubwenge kugira ngo aheshe Imana icyubahiro. Icyampa nawe uyu munsi ibyo ukora byose ukabikorera guhesha Imana icyubahiro, ukabikorera kugira ngo izina ry'Uwiteka Imana rishyirwe hejuru. Haleluya. Niwongere gushaka icyubahiro cyawe, niwongere kwemeza abantu, oya, abantu ntacyo bimaze. Ibyo wakora byose bazagusanga kubw'ibyo ubaha, ntabwo bazaza kubera ko wubashywe. Nunajya mu cyubahiro bazagusanga kubera ko bazi ko hari icyo bazakungukaho, nta kindi. Ariko mwene data, ibyo ukora byose bikorera icyubahiro cy'Imana, maze Imana izi kuteteshe, Imana izi kwemeza abantu. Erega Imana niyo yonyine yo kukwemeza, Imana niyo yonyine yo kukugaragaza. Abantu bakavuga ngo dore wa muntu, dore mwamubonye, nguyu wa wundi ufite Imana. Icyampa ibyo ugeraho byose bikazajya bigaragara, bavuga ngo dore ya Mana ye, dore wa muntu ufite Imana, dore za mbaraga z'Imana, dore kwa gukora kw'Imana. Iyo niyo igikundiro cy'Imana.
kije ku buzima bwawe, wakire ucyakire kandi ukishimire, kuko nicyo kigiye kwanlokinga, nicyo kigiye gukingura. Wajya gukora ntibashime ibyo wakoze, ntibinagaragare, ariko ubu ngubu bagiye no gushima n'ibyo utakoze. Imana yacu ihabwa icyubahiro, kuko Imana igushyizeho igikundiro cyayo. Icyo Satani akora ku bana b'Imana cya mbere ni ukugusiga amase, akagusiga icyangiro, akagusiga ko ibyo ukora byose bitagira isura, akagusiga igisebo n'igisuzuguriro. Ariko ibyo byose bigiye kurangira, ugiye kubona Imana igira neza. Haleluya. Ikindi cya gatanu, Imana igiye gusana ubusabane bwawe nayo. Haleluya. Igiye gusana, igiye kuristoringa relationship, gusana ubusabane bwawe n'Imana. Haleluya. Ubusabane bwawe n'Imana bigiye gusanwa. Haleluya. Imana yari yaragushyize ku ruhande kubera gusenyuka, kubera ko nawe ubwawe ni wowe wari warishyize ku ruhande. Wabonaga udakwiriye mu maso y'Imana, wabona gusa n'umuntu yajuguwe, wabona gusa n'umuntu Imana yatereranye, wabona gusa n'umuntu Imana yahindutse. Imana yacu turengere kandi Imana yacu dutabare. Ariko Imana irakubwira ngo mwana wanyu, mwana wanyu, haleluya, ngo nguciye imanzi mu kiganza cyanyu. Haleluya. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Imana iguciye imanzi mu kiganza cyanyu. Imana yacu ishimwe kandi Imana yacu ishyirwe hejuru. Reka dusome Yeremiya 29:12-13. Yeremiya 29:12-13 haravuga ngo, kandi muzanyambaza, muzagenda munsenga, nanjye nzabumvira. Muzanshaka mumbone, nimunshakana umutima wanyu wose. Amena. Haleluya. Ngo kandi muzanyambaza. Mwene data, iyi ni restoration. Uku ni ugusana, uku ni ukongera gusubizwa mu bikari. Haleluya. Uwiteka gusubije mu bikari. Ahari wajya kugarukira ku irembo, ariko Uwiteka agusubije mu bikari bye. Arakubwira ngo uzanyambaza, ngo uzagenda usenga. Reka nkubwire, iyo ufite umutima usenyutse, usenga kubw'akamenyero, usenga kuko nyine nta kundi wabigenza. Usenga amasengesho akayutse, usenga amasengesho atagira imbaraga. Ariko Uwiteka aravugana nawe ngo ubu ngubu noneho tugiye kuganira nk'umwana na papa. Ubu ngubu noneho ugiye kwinjira ugere no mu gikari. Haleluya. Ugiye kundamya mbyumve, kuko ugiye kubikorana umutima wawe wose. Ugiye kunshaka umbone. Nari narakuretseho gake, ariko ugiye kunshaka umbone. Nubwo nagukubise, nubwo nakubabaje, ariko noneho ndakugarukiye. Ariko noneho ugiye kumbona, ariko noneho ugiye kunyishimira. Haleluya. Kuko nanjye ngiye kukwishimira nk'umwana wanjye nkunda, kuko ngiye kukwishimira nk'umwana ntetesha. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Iyo habayeho gusanwa k'ubusabane, wegera Imana cyane, wumva unezerewe Imana, wumva unezerewe amasengesho, wumva unezerewe ijambo ry'Imana. Hari ingamba nshya utangira gufata ku buzima bwawe. Utangira gufata ingamba nshya zo kugira ngo ukomeze ubusabane bwawe n'Imana. Utangira kunezerererwa Imana. Ibihimbano byo mu mwuka bitangira kwisuka, byisuka. Hahandi hari harabaye nk'ubutayu, nta ndirimbo ikiba muri wowe, nta munezero ukiba muri wowe. Imana mu busabane bwawe nayo igiye kukuzuzamo ibihimbano byo mu mwuka. Ugiye kugarura cya gicaniro gihoraho
cyo muri wowe cy'amasengesho, cyo kuramya, cyo guhimbaza. Dore ko tugiye no kwinjira mu kwezi kwiza ko kuramya Imana. Imana yacu ihabwa icyubahiro, kwisa n'igicaniro cyo kuyiramya no kuyihimbaza muri wowe, ko yongeye kukugaruramo za ndirimbo z'amazamuka wari waratakaje. Ibyo bikaba ari byo bigiye kunezeza umutima wawe, ibyo bikaba ari byo bigiye guhindura ubuzima bwawe. Bene data, reka mbabwire, iyo umuntu yatakaje ubusabane n'Imana arakamuka, urakayuka, urakazwa n'ubusa, umujinya urongera ukagaruka, bya bindi wari waravuyeho birongera bikitugira imbere yawe. Ariko noneho Imana irakubwira ngo mwene data, si wowe ntuzakiranuka ku bwawe, uzakiranuka kuko nkwiyegereje. Ntuzarwana ku bwawe, nzakurwanirira kuko ndi Imana yawe. Ntuziyobora kuko ugiye kugenda usenga, ngo muzagenda musenga igicaniro cy'amasengesho, uzagenda uyisenga ngo nayo izakumva, ngo ndetse uzayibona. Haleluya! Ugiye kubona Imana, ugiye kwicara mu bushake bw'Imana, ugiye kuyoborwa n'Imana, ugiye kumva ijwi rivugira inyuma yawe rikubwira ngo yada, ntuce muri iyi nzira, ahubwo ca muri iyi nzira. Rya jwi ryari ryaragiye, rya jwi utari ucyumva, ugiye noneho kongera kuryumva, ugiye kongera kugira ya mayerekwa yari yaravuye ku buzima bwawe, kuko umwuka w'Imana yongeye kugaruka muri wowe. Ugiye kumva unezererewe Imana, ugiye kumva umuntu agukomanga ngo byuka usenge. Dore wari warabyibagiwe, dore wari utakibibona, dore byari byaragiye, ariko we ibyo bigiye kugaruka ku buzima bwawe. Ugiye kunezererwa Imana, kabone nubwo haba habonetse ibiteye ubwoba. Ibi nkubwira ntabwo mbikubwira ngo ni ukubera ko ibintu byose bigiye kuba. Haleluya! Nubwo hazaboneka ibigerageza ko turi mu isi, uzabibonamo igisubizo. Haleluya! Uzajya ureba uvuge ngo iwa kintu we, Imana ihabwa icyubahiro, ahubwo agira vumva imbere, n'ikindi kize kimva imbere, n'ikindi kize kimva imbere. Nabasobanukiwe, nta kiri bunyeganyeze ubusabane bwanjye n'Imana, nta kiri bunkure mu mwanya wanjye. Haleluya! Umwanya wawe mwene data n'Imana yawe bigiye kuba ikitanyeganyezwa. Haleluya! Bigiye kuba ikitanyeganyezwa. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ugiye kunezererwa Imana. Ngo Yohana yabaga mu gituza cya Yesu. Urahirwa kuko ugiye kuba mu gituza cya Yesu. Urahirwa kuko hari ibintu byinshi Imana ivuguruye mu buzima bwawe. Ugiye kuririmba unezerewe, ugiye kuvuga unezerewe, ugiye kunezererwa Imana mu buryo utigeze kunezerwa nayo, kuko bya bindi byose byaguteranyaga n'Imana bikuweho. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Wakira umunezero iyo twasubiye mu busabane n'Imana, icyaha kiraduhunga. Reka nkubwire, nta cyiza nko kubaho ubuzima icyaha ubwacyo kibona ko nta mwanya gifite mu buzima bwawe. Icyo nicyo nkwifuriza. Ugiye kubona icyaha nta mwanya kigifite mu buzima bwawe, kigiye kugutinya. Uruzi ko hari igihe umuntu agera ibyaha bikaba nk'amazi yo kunywa, ariko noneho ibyaha bigiye kugutinya. Haleluya! Ibyaha bigiye kugutinya kuko bizajya bibona Imana iri muri wowe, bikavuga biti shwi, aha ntabwo ari ahacu, wa muntu yaraduhindutse. Reka nkubwire, ugiye guhinduka ibyaha, ubihinduke, ubyiyame ku mugaragaro. Imana yawe ihabwa icyubahiro. Abantu bakubonemo Imana, abantu bakubonemo umunezero, abantu bakubonemo urukundo, abantu bakubonemo amahoro. Benshi bagiye kuruhukira muri wowe kubera ko hagiye kubamo amahoro muri wowe. Bya bintu byabaga bishinyitse nk'amahwa bikuweho mu izina rya Yesu. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Icya gatandatu, Imana
igiye kwimura mindset yawe, igiye kwimura imitekerereze yawe. Haleluya. Imana iteruye imitekerereze yawe, irayimuye, iyiteretse ku birenge byayo. Haleluya. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Reka nkubwire, imitekerereze y'umwana w'umuntu niyo santre ijera ubuzima bwe, niwo ubuzima bwawe bujererwa. Ubukene ukenera mu ntekerezo. Mind yawe iragukenesha cyangwa ikagukiza, ukaba umukire ufite bike, wujuje byinshi, banki zuzuye, konte zuzuye, akaba umukene n'umutindi wo kubabarirwa. Wa wundi afite atagira n'ibihumbi 100, akaba umukire mu mutima agakira, umunezero ukuzura, akaba umukire, akagira ibyarya, akagira n'ibyo asagurira abandi. Kubera iki? Kubera ko mind ye yarimutse. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Baroma 12 ku murongo waho wa 2. Abaroma 12 ku murongo waho wa 2 haravuga ngo, kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza, bishimwa kandi bitunganye rwose. Amina. Haleluya. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ugize mind ishya, reka nkubwire, wari umaranye igihe mind yuzuyemo agahinda, mind yuzuye ntibishoboka, mind yuzuye birapfuye birarangiye, mind yuzuye ngo aka kazi nubwo nkarimo sinzakaramiramo, mind yuzuye ngo uyu mushinga nubwo ngutangiye sinzi kuzarangira, mind yuzuye ngo niba biramutse bikunze kandi atari wowe wanabitangije. Imana yacu tubabarire, kuko mind zishiftinze mu izina rya Yesu Kristo. Ubwonko bwawe, imitekerereze yawe byimuke mu izina rya Yesu. Haleluya. Tugiye kureba nk'uko Imana ireba, tugiye gutekereza nk'uko Imana itekereza, tugiye kuvuga nk'uko Imana ivuga, tugiye kuvuga. Imana yabwiraga Abisiraheli mu gihe igiye kubamara ibarangije, Imana ikababwira ngo mutange ibitambo by'uko muri amahoro. Haleluya. Uko niko Imana ireba, uko niko Imana ikora. Nawe ugiye gukora nk'uko Imana ikora, ugiye kuba igisonga cyiza Imana yishimira. Bwa bwenge bwawe, ya mind yawe yari yaraguhinduye umukene, yari yaraguhinduye nyirandarwemeye, yari yaraguhinduye nyirabibazo, yari yaraguhinduye se bibazo, birarangiye kuko Imana yasanye intekerezo zawe. Ibintu bya mbere Imana yihutira gusana ni intekerezo, ni marangamutima, kuko aho niho ibintu byose bipfira. Byamara kuhapfira ugatangira gufata ibyemezo bipfuye. Ariko ndashaka kukubwira ngo guhera uyu munsi, ubwo Imana imaze kukwimura ukava hahandi hari huzuye imyanda, ibitekerezo by'umyanda, ibitekerezo by'iwanyu, ibitekerezo by'aho wavutse n'aho wakuriye, ibitekerezo by'uko abo mwabanye batagize icyo bageraho, ibitekerezo by'uko ntacyo wageraho. Reka nkubwize ukuri, ugiye kubaho mu mbabazi z'Imana, kuko wimutse, kuko imirebere yawe ihindutse, kuko imyumvire yawe ihindutse, kuko imivugire yawe ihindutse. Ndavugana n'abantu ubuzima bwabo bwari bwarabaye stuck, ubuzima bwabo bwari bwaradindiye. Ndavugana nawe wabonaga ko byarangiye, wabonaga ko nta yandi mahitamo ari ukwemera uko byaje. Ndakubwira ngo ubuzima bwawe burahindutse, ndakubwira ngo urimutse, mu bifatika urimutse, mu mwuka urimutse, mu izina rya Yesu. Haleluya. Urimutse, kandi kwimuka kwawe niko kugiye gutuma ibyari byarafunganye bifunguka. Hahandi batakubonaga ugiye kuboneka.
hahandi barebaga abandi, hahandi batekerezaga ku bandi, ugiye kuza imbere y'amaso y'abantu benshi, ugiye kuza imbere y'abantu atari ku bwabo, ahubwo ari ukubera ko Imana yabitegetse. Ugiye kugaragara mukobwa we, ugiye kugaragara hahandi utagiraga n'ukubaza izina, bagiye gutonda bakubaza amazina, ushyira ku rupapuro, noneho utangira kugenda ucamo umurongo, haleluya, kugira ngo uhitemo, kugira ngo habe guhitamo. Umaze imyaka, haleluya, utegereje ibi bihe, ariko kubwo gusanwa n'Imana, n'abatabonaga kuri mwiza bagiye kubona kuri mwiza, n'abatabonaga kuri urabibona nawe, bya bindi babonaga barebaga bakabona ibibi gusa, ariko ubu bagiye kubona ibyiza gusa, atari uko amaso yabo yahindutse, ahubwo kubera ko umwuka w'Imana ari we abategetse, kandi kuko abategetse bigiye gukoreka. Reka nkubwire, uwo muryango uruhiyemo igihe kirekire bagiye kubona ko umukozi w'Imana, kuko ugiye guhabwa amayerekwa ku bantu b'iwanyu, ugiye guhabwa amayerekwa mu kazi, ugiye guhabwa amayerekwa, ujye ubabwira ngo Imana iravuga ngo, haleluya. Ugiye kuba umuhanuzi w'umuryango wawe, ugiye kuba umuhanuzi w'umuryango mugari n'uwegeranye, ugiye guhabwa imbaraga, bagiye kubonera Imana muri wowe, kuko Imana igusutsemo imbaraga. Hahandi hari haricaye kwisuzugura, hahandi hari haricaye kubura amahoro, hahandi hari haricaye kumva ntacyo umaze, hagiye kwicara icyubahiro cy'Imana, hagiye kwicara mukozi w'Imana w'umunyambaraga. Bagiye kubimenya, Imana yagushyize ku ruhande, ikumaranye igihe ikwitaho, ikumaranye igihe igutunganya kugira ngo ikwimure. None uyu munsi irakwimuye, yimuye mayindi yawe, igiye kuba mayindi y'umunyambaraga, igiye kuba mayindi y'umukozi w'Imana, igiye kuba mayindi y'icyubahiro. Reka nkubwire, n'igihe tuvuga ngo abantu baradusuzugura, ndashaka kukubaza, ninde uzakubaha nawe ubwawe utazi kwiyubaha? nawe ubwawe uzi ko uri akahebwe, nawe ubwawe uzi ko nta kigenda, nawe ubwawe uzi ko nta cyakuvaho, nawe ubwawe uzi ko ntacyo wageraho. None urashaka rubanda bakureba wamaze kwisiga imyanda, aribo bakubonamo icyubahiro. Ariko Imana irakuhagiye, Imana irakuhagiye, kuko yakwimuye, ikwimuriye mu cyubahiro cyawe. Ntabwo ari icyubahiro cyawe, ikwimuriye mu cyubahiro cyawe. Ibigiye kubaho byose Imana igiye kubyihera mu icyubahiro. Reka mbabwire ibanga rimwe rikomeye, muri iyi myaka turimo, isi ntabwo Imana ifitemo abantu bo kwihesherezamo icyubahiro, ariko wowe kubera ko wayinambyeho, kubera ko wayigumyeho, niyo mpamvu Imana yimuye intekerezo zawe kugira ngo zive mu isi zijye mu cyubahiro cyayo. Imandi yawe igiye kujya mu cyubahiro cyayo. Mwene data, reka nkubwire, guhera uyu munsi ujye uhagarara, ujye ugera ahantu wumve ko atari wowe uhahagaze, wumve ko atari wowe uhageze, wumve ko Imana iri muri wowe ari ihageze, wumve ko hari ibigiye guhinduka, wumve ko hari ibigiye gukosoka, kandi bigiye guhinduka utavuze, ahubwo Imana iri muri wowe, imbuto ziri muri wowe zigiye kugaragara, umucyo uri muri wowe ugiye kumurika, maze umwijima ugahunga. Ibyo ni ibintu Imana ikoze, kandi bikoze yihuse, kandi bikoreye kwiyubahisha. Aha rero mureke tugendane n'Imana, reka kuvayo, kuko hari abantu babyumva ukajyayo aka kanya nkivugana nawe, mu kandi kanya ukongera ukisubirira muri kwa kwigunga kwawe. Ndakubwira ukuri, aya magambo ndiho ndakubwira natarema ubuzima bwawe ngo bube buremetse aka kanya, buhinduka aka kanya, ibyo ni akazi kawe. Ariko ndakubwira ngo Imana ihinduye ubuzima bwawe, Imana irakuremye, kandi ugomba kuba uremetse mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Icya karindwi, Imana igiye kugusana mu buryo bw'ibifatika. Imana igiye kugusana mu buryo bw'ibifatika, dore ko tubikunda. Imana igiye kugusana mu buryo bw'ibifatika. Haleluya. Igiye kugusana mu bifatika. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Hana kasondere kuziya, igiye kugusana
reka nkubwire, Imana ntiyita ku by'umwuka gusa, Imana yita no ku by'umubiri bifatika, kubera ko ugiye kuba inkoramutima yayo, kubera ko ugiye kwita ku byayo, nayo igiye kwita ku byabo. Haleluya! Imana ifite ubutunzi bwinshi, ariko kubera ko duhora dukirana no kwirwanaho, yabuze aho ibishyira, yabuze aho ibiha. Ariko Imana igiye kukunezeza mu buryo bwo kuguhaza. Ugiye guhaga, ntuzongera kugira icyo wiganyira, kuko Imana isanye bwa butunzi watakaje, ubutakaza muri bya bihe. Isanye igukuyeho yanyatsi yari kwicaje ahantu runaka, kuko mwibuke ko yatangiye iduha amayerekwa mashya, mwibuke ko yatangiye itwereka inzira nshya, mwibuke ko yatangiye iduha amahirwe mashya. Haleluya! Rero ayo mahirwe si ayo mu mwuka gusa, ayo mahirwe ni nayo mu bifatika, kuko ugiye guhabwa ubwenge. Ahantu Imana iguteretse ntabwo wahicara utagira ubwenge. Niyo mpamvu Imana iguhaye ubwenge, niyo mpamvu hari abantu bagiye kuza bashakisha ubwenge bwawe. Imana iha ubwenge Salomo, yabumuhanye n'ibintu byose. Kubera iki? Kubera ko Imana iyo ikoze yita kuri byose, ntabwo ari umwana w'umuntu. Imana yita kuri byose. Dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya 32. Yesaya 32 ku murongo wa 17. Yesaya 32 ku murongo wa 17 haravuga ngo, umurimo wo gukiranuka ni amahoro, kandi biva ku gukiranuka ni ihumure n'ibyiringiro bidashidikanywa. Ntabwo ari aha. Turasoma mu Bafilipi 4:18. Abafilipi 4:18, murambabarira ntabwo cyari ibyo. Abafilipi 4:18 haravuga ngo, dore mfite ibinkwiriye byose, ndetse mfite n'ibisaga, ndahaze ubwo maze guhabwa na Epafrodita ibyo mwohereje, bimbereye nk'umubabwe uhumura neza, n'igitambo cyemerwa gishimwa n'Imana. Haleluya! Mwene data, simbizi, ariko icyo nakubwira, ndakubwira ngo Imana isanye ibifatika, bitari ko ugiye kwireba. Wowe ntiwirebere muri ka kaziga wajyaga wireberamo, oya, renga iyo sako, renga urwo ruziga wari wariciriye, Rwanda apfuye ndashize, rwa yaba nari mbonye n'iby'uyu munsi, yaba nari mbonye n'ikiramira abana banjye ubusa. Aho sohokamo winjire mu butunzi bw'Imana yawe. Uyu munsi uhawe urwandiko. Haleluya! Uhawe urwandiko. Mu Gifaransa baravuga ngo uhawe recommandation yo kwinjira muri konte z'Imana. Haleluya! Yo kwinjira mu bigega by'Imana. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Aha ndakubwira nk'umuhanuzi w'Uwiteka, ndakubwira ngo uhawe urwandiko rwa recommandation. Uhawe recommandation kwinjiza mu bigega by'Imana. Haleluya! Ikwinjize muri konte z'Imana, ikwinjije mu bigega by'Imana. Ndabikubwira, ibyo nabibonesheje amaso yanjye, ntabwo mbivuga, ntabihagazeho. Imana irabikubwira wowe uyu munsi, ariko narabibonesheje amaso mvandimwe. Imana we kwinjiza muri konte zayo. Umwana umubyeyi akunda aramwizera, akamwandika ku makonte ye, kandi akamuha uburenganzira bwo kuretira no gushyiraho. Ubu nawe uhawe urupapuro kwa papa rwo kuversa no kuretira kuri konte y'Imana Nyiringabo. Haleluya! Ubyumve neza ko Imana iguhagije mu bisafatika, ko Imana igusanye mu bifatika. Mu kazi kawe igiye kubakoraho. Hari abamarayika bagiye gushyiraho impamvu ntazi izo arizo. Hagiye kubaho impamvu
ubone ibigega byawe bihora byuzuye, wibaze ngo ariko noneho bibaye bite nyine uzabyibaza kuko ureba nk'abantu, ariko Imana iguhaye letre ya recommandation, urwandiko rwemeza ko ufite uburenganzira uhawe na Data wa twese wo mu ijuru bwo kwinjira mu bigega byayo. Haleluya! Bwo kwinjira mu butunzi bwayo, bwo kwinjira mu mishinga yayo, kugira ngo uyiyobore, kugira ngo uyijere. Haleluya! Imana yacu yahabwa icyubahiro. Ibyo ni byo umubyeyi akorera umwana we akunda cyane. Iyo uri umwana wabaye umutoni ku mubyeyi wawe, agushyira mu bye kuko aba yumva ko nta kizabura, uri umwizera. Wakire kwizerwa n'Imana uyu munsi mu izina rya Yesu. Ariko nkakugira inama ivuga ngo wirinde utangiza kwizera Imana ikugiriye uyu munsi. Uru rwandiko uhawe uzarukoreshe neza. Haleluya! Imana yacu yahabwa icyubahiro. Twihuse reka turebe ko Imana muri ibyo byose icya munani uguhayemo amahoro n'umunezero. Nta cyakubuza, hamwe n'ibyo tumaze kubona byose, aho tugereye ukwiriye kunezerwa, ukwiriye kuba mu mahoro. Niyo mpamvu 32:17 Yesaya 32:17 havuga ngo umurimo wo gukiranuka ni amahoro, kandi ibiva ku gukiranuka ni ihumure n'ibyiringiro bidashidikanywa iteka ryose. Amen. Wakira amahoro aturuka ku Mana, wakire ibyiringiro bitagira gushidikanywa. Mwene data reka nkubwire, Uwiteka agushinze imizi yawe, ayishingiye mu mutima we. Ntuyikubaganye kandi ntushake kwinyeganyeza cyane. Guma mu mutima w'Uwiteka, kuko aho niho tubonera amahoro, aho niho tubonera ibyishimo. Niba tuguma mu mutima w'Uwiteka, uguma mu mutima w'Uwiteka iyo umaze kwemera ko ari we soko yawe, ko ari we byose kuri wowe, ko ari we mbaraga zawe, ko nta cyakunyeganyeza kandi nta cyakugeraho, kuko uri mu mababa ye. Noneho warenze mu mababa, yagushinze mu mutima we. Haleluya! Yagushinze mu mutima we. Ninde wabasha kwinjira mu mutima w'Imana kugira ngo azagushingure? Ninde wabasha kukunyeganyeza? Imana Nyiringabo yagushinze mu mutima. Emera ko Imana ariyo soko yawe. Ibyo ubona bisa nkaho bishaka kukunyeganyeza, bihagararemo, ubitunganye, kuko uri umucungamari w'Imana, uri umucungamutungo w'Imana. Sanga ibyo byangiritse, tunganya, kuko ubwenge si ubwawe, ahubwo Imana iriho irashaka kureba uburyo wabasha kubihagararamo. Hagarara mu mwanya ukwiriye, ntunyeganyege, kuko ibyo byose igisubizo cya nyuma gifitwe n'Imana. Haleluya! Rero ugiye kubaho mu mahoro, ugiye kubaho mu munezero. Ibyo ubona bisa nkaho biteye ubwoba, byihorere bicirane, ariko ntabwo byakugeraho kuko ushinze mu mutima w'Imana. Nta n'umuntu yakubahuka, nta n'umudayimoni, nta yewe umva, nta na marayika yakubahuka gunyeganyeza ku mutima w'Imana. Rero Imana igushyize ahantu hatanyegagezwa, Imana igushyize ahantu hadakubaganirwa. Haleluya! Kubera iki? Kubera ko yakunezererewe kandi yakwishimiye uyu munsi wa none. Icya cyenda, ugiye gutangira noneho winjizwe mu mugambi w'Imana. Haleluya! Imana ikwinjije muri papasi. Imana nyuma yo gusanwa ikwinjije mu mugambi wayo. Ese umugambi w'Imana ni uwuhe? Umugambi w'Imana ni uwo kugira ngo aho turi, aho tuba, aho tugenda, aho dukorera, mu magambo tuvuga, mu myitwarire yacu, mu bikorwa byacu, duheshe Imana ya Isiraheli icyubahiro, duheshe Data wa twese wo mu ijuru icyubahiro. Uko niko guhesha Imana icyubahiro, aho abantu bazavuga bati noneho haracyariho abubaha Imana, haracyariho abakiranutsi b'Imana, haracyariho abanezeza Imana. Ibyo bizava he? Bizava ku mbuto wera. Rero muri izo mbuto Imana ikwinjije
mu mugambi wayo ku buzima bwawe. Imana igushize mu mugambi wayo. Icyubahiro cy'Imana kigiye kugaragarira muri wowe. Abantu bajya bibaza ngo ariko ubwami bw'Imana bubahe? Ubwami bw'Imana buba muri wowe. Haleluya! Ubwami bw'Imana buri muri wowe. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Imana izategekera muri wowe. Imana ngo mwere imbuto nyinshi, ngo kuko ibyo ari byo byubahisha Data. Imbuto zawe niyo mirimo y'Imana y'icyubahiro cyayo. Nicyo cyubahiro cy'Imana, kuko ntiwabasha kwera imbuto nziza atari uko Imana yakoreye muri wowe. Ntiwabasha kwera imbuto z'imyelayo kandi uri igiti cy'igitovu, ariko kuko uri igiti cy'imyelayo niyo mpamvu ugiye kwera imbuto z'imyelayo zitanga amavuta abobeza benshi, zitanga amavuta akiza benshi, zitanga amavuta ahembura benshi. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Aka kanya winjijwe mu mugambi w'Imana ku buzima bwawe. Reka babandi bajyaga bagusoromamo gusharira bagusoromemo umunezero. Reka babandi bajyaga bagusoromamo guhahamuka bagusoromemo amahoro. Haleluya! Numvugana n'umuntu nubwo yumvaga arushye, yumva anezerewe, ntacyo uramubwira. Reka nkubwire mwene data, ibifatika byawe ntabwo ari byo biruhura abantu. Amagambo meza yawe niyo agiye kuruhura abantu. Guhumuriza kwawe niko kugiye kuruhura abantu. Rero Imana iremye amagambo mazima mu buzima bwawe. Imana iremye amagambo apanze neza. Imana iremye amagambo y'ihumure. Imana iremye birashoboka. Imana iremye, Imana iri kumwe nawe. Imana iremye, Imana igiye kukwitaho. Humura kuko itazagusiga kandi itazaguhana. Ayo niyo magambo ugiye kubwira abera. Ayo niyo magambo ugiye guhumurisha abera. Haleluya! Kuko winjijwe mu mugambi w'Imana uyu munsi. Icyanyuma, ugiye gutangira kubona amasezerano asohora ku buzima bwawe. Ugiye kubona amasezerano y'Imana asohora ku buzima bwawe. Haleluya! Imana yacu ihabwa icyubahiro. Kubara 23 ku murongo wa 19. Kubara 23 ku murongo wa 19 haravuga ngo Imana si umuntu ngo ibeshye, kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze no gukora ntizabikora. Ibyavuye mu kanwa kayo no gusohora ntibizasohoza. Haleluya! Imana rero yakuvuzeho byinshi utari waba n'urusoro mu nda y'umubyeyi wawe. Imana yari ikuzi utari wavuka. Ijisho ryayo, amagufa yawe yiyegeranya mu nda y'umubyeyi wawe, ijisho ryayo ryari rikuriho kugira ngo hatabaho kuvangirwa, kugira ngo hatabaho urugingo ruba mu mwanya utari uwarwo, ngo bitume umugambi wayo udasohora ku buzima bwawe. Ndahanurira wowe wari ufite ikibazo cy'uburwayi, nkubwira ngo nubwo umubiri wawe wari warivumbagatanije ukigaragambya kubw'ibyaha n'ibicumuro no kunanirwa no kunaniza imitima twishakamo ibisubizo tutari bubibone, Imana izanye gukira mu izina rya Yesu. Imana izanye kubohoka mu izina rya Yesu. Ufite isezerano muri Zaburi 103 ku murongo waho wa 3. Harakubwira ngo kuko yatubabariye ibyaha byacu byose, ngo idukiza n'indwara zose. Imana igukijije indwara zari ziri ku buzima bwawe. Kubera iki? Kuko yakubabariye ibyaha byose. Imana igukijije kwiruhutsa umutima, kuko bya bindi byakunanizaga, bya bindi byari byaratugatuze. Ndumva Imana igiye gukora ibintu bikomeye. Ndumva hari ibintu binyeganyeze mu mutima. Ndumva hari ibintu bidasanzwe bikoretse mu mutima wawe, bikoretse mu buzima bwawe. Ndumva hari ugukurwaho ikintu cyari kiremereye wumvaga cyari
twikiriye ubuzima bw'abana b'abantu, ndumva kiriho kirakurwaho, ndumva kiriho kirakurwaho, ndumva Imana ikijije umuntu yajyaga kuvuga akumva arakozwe, akenda gukorora akumva arakozwe, ndetse n'ibyo yari agiye kuvuga bikavaho. Imana igukijije ibyo bibazo byari biri ku buzima bwawe, ibyo bibazo byatumaga witinya. Abantu bari bafite ubwoba, bari bafite ubwoba bw'ubuzima, bari bafite ubwoba bw'ubuzima bwatambutse babayemo, bwari bwuzuye igisebo n'igisuzuguriro. Ku bana b'abantu bigaragara nk'aho bitashoboka, ariko Imana nyir'ibihe, Imana nyir'ububasha iguhinduriye ibihe. Haleluya! Imana igukuyeho igisuzuguriro mwene data, Imana isohoje icyo yavuganye nawe, kuko uko byabaye mu muryango wawe atari ko bizaba ku buzima bwawe. Kandi Imana ibikoreye kwiyubahisha, kandi ibikoreye kubw'izina ryayo. Ntabwo uzinjira mu mugambi w'Imana ngo uheshe icyubahiro Imana wiruhutse umutima buri teka. Imana ikuyeho cya kindi wabonaga cyakubuzaga gutanga ubuhamya, icyo wabonaga cyatumaga utagira ubuhamya bwuzuye, Imana igikuye ku buzima bwawe. Imana igiye kugushyira ku ruhande, kuko ugiye kuba nk'ururabo rwiza, rwa rundi abantu bose bahindukirira. Abantu bose bagiye kujya bagutumira kugira ngo ubahe ubuhamya bw'ukuntu uvuye muri iyo situwasiyo, bw'ukuntu Imana iguhinduriye amateka. Ijambo ry'Uwiteka riravuga ngo ese ishyanga ryaremwa mu munsi umwe? Ngo ye, kuko Uwiteka ari ubikoze kandi ari ubivuze. Ishyanga igiye kuremwa mu munsi umwe. Haleluya! Kuko amasezerano yawe ay'Imana yakuvuzeho ugiye kuyabona asohora ku buzima bwawe. N'iki Imana igusaba? Imana iragusaba kuyizera, Imana iragusaba kuyiringira, Imana iragusaba guhagararana nayo, Imana iragusaba kuva mu bishaje, ambura uwo mwambaro wawe ushaje. Kuko ndabona ibyo Imana ikoze birasaba ko wa mwambaro ushaje uwukura kuri wowe. Bene data, reka mbabwire bantu mutiga indimi, nimwige indimi kuko amahirwe abaye menshi imbere yanyu. Nimwige indimi, nimwige indimi kuko igihe cyo guhaguruka ari iki ngiki. Abantu mu isi babihinduye ibisanzwe, abantu mu isi babihinduye ibiraho. Bakeneye rero uwinjijwe mu masezerano, uwinjijwe mu mugambi mushya, kugira ngo ajye kubabwira kuko yari ari kwiri kandi ariko izahoraho iteka. Ukeneye kumenya indimi kuko ugiye kwicarana n'abakomeye uzabashe kumenya kuvugana n'abakomeye. Ukeneye kumenya kwiyitaho kuko ugiye kwicarana n'abantu bazi kwiyitaho, kugira ngo nawe utazasebya Imana ikwicaje aho hantu. Ugiye kumenya kuvuga neza, atari ukuvuga wungikanya uhubuka. Oya, ugiye kumenya kuvuga witekereje, kuko Imana igiye kukwicazanya n'abanyabwenge uzabashe kugira icyo umenya kuvuga mu banyabwenge. Imana ibaha umugisha. Uwiteka Data wa twese, Imana nkorera mvugira, ikwibuke kandi ibyo ivuze byose, ibyo ikoze byose ku buzima bwawe bitwikirwe n'amaraso y'Umwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo hatagira ikibura, hatagira n'ikivaho na hato, umwanzi atagira icyo yangiza, atagira n'icyo akwambura. Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Amahoro, imbabazi n'ubuntu itanga bikugwireho, kuko benshi bagiye kugama muri wowe. Yesu abaha umugisha, Yesu abagire neza.